Yego yego ndabona umanitse agatoki ufite ikibazo ushaka kubaza cyaba mu Rwanda nta kibazo n'ahandi hose waba ushaka kubaza guhera ku mukuru w'igihugu nta kibazo wabaza n'ibyerekeranye n'amateka ku byarangiye byakemutse cyangwa ibyugariza abantu nta kibazo hose tubahaye ikaze ijambo ni iryanyu ijambo ni iryanyu yego waramutse musaza ukuri waramutse neza waramutse neza amakuru yacu nasanzwe ni ku munsi wa pasika mugire pasika nziza ni tariki 9 z'ukucyumweru mu kwa kane 2023 mbifurije njye n'umuryango wanjye w'abaruda n'abaruda kazi n'uturuda duto tutarafatiranga muntu n'inshuti z'abaruda zose zibifurije amahoro na pasika nziza kandi y'amahoro masa masa amahoro ni amahoro na amahoro uraho na amahoro natwe turaho na amahoro na kubazaga yego yego wabazaga iki hauriya yureje nka perezida wa Repubulika yagiye akavuga ati yicuza kubavuka mu banyarwanda kuko urebye yaravuze ngo abanyarwanda ni ibintu bishobokanye ntubyumva nawe ntubyumva se ubwo se ibyo bifite ishingiro koko umuntu mukuru nk'umuntu w'intangarugero abantu bakwiriye kureberaho akwiriye kuvuga ari amagambo umbaze nkubaze nongera nkakubaza ati se nkirekurwa yasesa abagina yego yego uraribazaho iki harimo umuntu w'umusesenguzi umuntu ureba kure kandi nk'umuyobozi twubaha yego yego ubibona ute irekurwa rye warivugaho iki n'imana yakoze umuti n'imana yakoze umuti n'amasengesho y'abanyarwanda n'ikiremwa muntu ku isi yose cyakubotse amavi kisengera irekurwa rye imana ibamira amahoro n'imigisha isuhuza abaruta bose bari impande z'imana kandi imana izakugeza uburyo wifuza yego murakoze cyane musaza namwe mudusuhuriza abo bose bo hirya no hino impande enye zose zo ku isi bagire pasika nziza umunsi mwiza wa pasika nziza ku isi yose aho abanyarwanda bari abanyafurika abanyamerika imigabane yombi abanyaziya abanyaburaya n'abanyaustralia abanyafurika ku bw'umwihariko yambu musaza ukuri perezida nyaperezida mbate yambu kandi mbifurije na pasika nziza umunsi mukuru mwiza w'amahoro kuko amahoro si amahani.